ariko mbona abantu bandika ngo mpa pastori bakize muri uyu mugi ngo harimo rutesera ntwari nka cyane cyane rwose ariko ushobora kuba nkize ubukize yo yo ndakize kabisa gitwaza ko asigaye aba muri Amerika harya barinda kujya kumwaka amafaranga muri Amerika gitwaza za hano kangahe kwaba muri Amerika nka kesi ya Zion nshobora guhamya yuko bapfuye icyubahiro kuruta uko bapfuye amafaranga hano no kanu kagezwe gonsigaye mbona nta ukitwaza ibitabo hari abahungu ubona bafite abagutwaza babanza bakanahanagura uzabaze ahantu bagiye kubita guterekera uzabaze se buriya Brian nangiye twicaranye nindu nindu hundi hit nigiye wiha Brian cyangwa Brian arayimo turukuma kandi na Samsung 250 ya amafone meza cyane nimba ukeneye fone nziza gutyo bikore uce hariya mu mujyi 0788 631 ubundi bakwakire no muri Musanze by the way twafunguye yishami rya Samsung 250 amascreen meza cyane turayafite yewe amafrigo n'amacuisiniere ni bon cyane ni sawa rero kugira ngo tubigukorere gutyo n'utugurira tugwana bonoma ya internet ku gicuruzwa cyari cyose tuguriye hariya muri Samsung 250 ndagusuhuje nanone kandi nizere ko uri amahoro nibyo ukomeje gukora ari by'akazi n'ibiki bitandukanye byose biri kugenda neza nitwa Irene muri ndahabi kasha makokero cyangwa se Mordecai nkorera ibigano byanjye kuri Onomo Hotel niyo place nkoreramo uyu munsi rero wa mwanya wawe umugisha ugezwemo n'umukozi w'Imana komera cyane umukozi w'Imana iri murakoze na muraho muri amahoro tumeze neza atangiye umwaka neza cyane ariko buriye wa mugani ushingira ku cyo uvuga ku mwaka wagenze neza bo iyo utagenze nabi iyo urangije umwaka utarwaye siko niyo warwara ukarwara ugakira karangiza umwaka udashonje utamanitse imbabura karangiza umwaka tari mu gahinda kubera impamvu zitandukanye Bibiliya iravuga ngo iyo umuntu afite ibyarya akagira ibyo yambara akagira umutima unyuzwe ngo biba bimeze neza biba ari ibyo ngibyo umutima unyuzweho ndaho ufite ibyo bindi nabyo birahari ko bavuga ko nta muntu ugenyurwa kiri gushakisha kiri ku isi oya buriya umuntu utanyurwa ahubwo akiri ku isi azapfa atanyuzwa utanyurwa akiri ku isi ntazigera anyurwa kuko ikibazo abantu benshi bagira Imana iguha umugisha aho kugira ngo wicare unezerwe ahubwo ugatumbira uwitaraguha ngo urumva ngo Imana ngo yampaye abana ngo ariko ngo iyo yongeraho n'amafaranga menshi ngo Imana yampaye inzu ngo ariko iyo yongeraho imodoka gishimirimo inzu imodoka nayo izaza nuyikorera ariko abantu benshi babaho nyine batanyuzwe kandi kunyurwa abantu benshi bibwira ngo uyu muntu anyuzwe ngo ntatera imbere ahubwo ntoya gutera imbere ntaho bihuriye no kunyurwa nshobora kwicara nkanyurwa n'ibyo mfite ariko mpanga kubyongera nkabona ibirenzeho ahubwo se urumva waba unyuzwe kandi uri gupanga ibindi none se gupanga ibindi bivuga ko ngira ngo ari ibyo warekera ukavuga uti ndanyuzwe pe gupanga ibindi bivuga ko ntanyuzwe oya byo nshobora kunyurwa cyo bita contentment kunezerwa yego ushobora kunezerwa ibyo mfite ndimo gupanga kugira ibirenzeho ntabwo bavuga ko ntanyuzwe oya ariko cyakoza wowe warananyuzwe ntabuzwe n'iki kunyurwa waranyuzwe rwose umuntu afite Yesu ntanyurwe ubwo abafite ikibazo none ubaze kugira Yesu bikongeraho n'izina rikomeye ufite mu gihe izina ariko ibyo bintu bibiri uvuze ibyo mpora mbi contesting mpora mbi bihinyuza ariko sinzi sinzana mu bikura izina hari umuntu wari warirya ariheje amafaranga izina izina ndiheshe ibiryo pe ubwo okay ushobora kuba ntazi kurikoresha neza amafaranga yo icyo nzi ntabwo ndi mu bantu basonza sindabaho ndi mu myenda ariko mbona abantu bandika ngo mpa pastori bakize muri uyu mugi ngo harimo rutesera ntwari cyane cyane rwose ariko ushobora kuba nkize naje kugera aho ndabyakira ndabyemera none se mba mu nzu yanjye yego nagendaga mu modoka aye yampaye
mvuye mu gipastori itorero nayo boragarira yisimbura iyo umuntu afite imodoka akagira inzabamo ye yego akagira umugore utamuteza wakawaka eh akagira abana batamuteje ikimwaro ka ufite ibyurya nibyo utanga undi ubuzi cyo ukize ubukize yo ndakize kabisa ubukire bwanjye bwa ku mutima iyo ufite umutima unyuzwe niko filimo amafaranga oya amafaranga yo mu ikofi yo ntabwo yaba kuri banki na nibaje mu babari oya nayo muri banki sinzi ko nakwishyira mu bantu bafite amafaranga muri iki gihugu ngira ngo abantu benshi bitiranya Antoine naho yakoze imiryango nakoreye kuko nakoze muri AEA ifite amafaranga nakoze mu itorero Iremera ntabwo bafite amafaranga menshi ariko ntabwo bari mu paruwasi akennye ariko ntabwo nayateruraga koze no mu nzego z'igihugu zira ntabwo zaduhembaga mumwe n'ubwiyunge uzagenda uverifiye buramwakorera ubuntu bwa imyaka 12 namaze muri komisiyo y'umwe n'ubwiyunge nta mushahara twigeze duhabwa ibyo abantu benshi babyibeshye ngo aba no mu bintu ngo yabaye mu umwe n'ubwiyunge hari n'igihe umuryango nakoragamo waye wanguriye imodoka batizira ni modoka babahaye za komisiyo nta modoka nimwe ya komisiyo nigeze ngenda muretse izo badukodesherezaga zatujyanaga mu byaro tugiye gukora yo nkankete ariko ubundi ntabwo komisiyo yigeze duhemba ntabwo komisiyo yigeze duha imodoka yego nta niki yewe na telefone ntayo yaduhaye twakoreraga igihugu mu bwitange kubera ko ari ubwa mbere ngiye ngize imana ngize amahirwe kuganiriza ntibibujije ko ntarebaga ibiganiro byawe ibyigishwa byawe gukuri mu bantu ngiye nkunda nigiraho nkunda abantu benshi ariko nawe ari mu bantu nkunda rwose cyane ibu bivuze ngo nkurikirana rwose kugeza naho nabonye ejo bundi ushyingira umwana wawe umva biranijeje byarabaye ntakuntu utanyurwa ugeze naho ushyingira buranwa kangaho ushyingira ntabwo ari wa mbere ariko twareza abana benshi bose twarabashyingiye twafashije abana benshi kwiga umubare munini twarawushyingiye twabyaye abana bane babiri bamaze gushyingirwa so yego bamaze aho byo bikuraho cya kintu ngo ya gushyingira tumaze kubiryamo agatigito nk'uko yamvuga yanyu unaye waratigize ibintu by'ubimenye byo dutigito aha wakoresheje ubukwe ntutigite sugo iyo ubukwe bwaje uratigite reka twikomereze ibyo birakuraho yamvuga ivuga ngo abana ba pasiteri ngo bari ibirara bari baba ngo amatabi n'amayoga abanje abo ntabwo babi wanjye ariko nta bibirara bahari si ukuvuga ko ari intungane bakora n'amakosa ariko ntabwo navuga ngo ufite abana b'ibirara nta mwana w'ibiraro w'ikiraro biwanjye iyi mvugo nawe urayizi ariko ndayizirega burya abapastori twebwe tugira ibyago ushaka gutera amabuye nitwaheraho kandi tukagira na bagenzi bacu babatiza umurindi cyane cyane muri izi kamera zanyu ubu niho dusigaye twarasebeye mva kuri izi kamera twarahasebeye bihagije oya aho ngaho ntago nabyemera kuko nawe nzi kubonyeho igihe kandi nturaseberaho oya l'exception ariko n'abasebye bose baciye kuri kamera ari n'abataraciye bo basebye kugira ngo umupastori asebeye guca kuri kamera ubwo imana iba yamukingiye ikibaba kuko iyo wasebye ikintu cya mbere kigufata ni kamera niyo atari we wayigiye wajyaho abandi ukajya kukuvuga reka impamvu zirumvikana buriya ni inkuru ku kuba wigisha abandi imyitwarire myiza n'imimerere myiza ndabyumva nanjye ndabyemera kera twiga twebwe twize letre muri za 70 niho nagiye muri universite nitwe twavagamo abanyamakuru nitwe twavagamo aba interprete nitwe twavagamo abarimu b'indimi ibyo byose twarabyigaga rero hari imvugo izwi bavuga ngo imbwa iriyo umuntu nta nkuru ibirimo yego ariko iyo umuntu ariye imbwa ku muhanda bihinduka inkuru n'ubu bimaze iminsi ari inkuru so urumva rero niba pastori bari bategerejeho ubunyangamugayo n'ubupfura no gukiranuka akoze amanyanga mu mafaranga mu bagore mu mibanire n'abandi icyo gihe inkuru iba yabonetse kuko uzi icyo bita contraste mbese kudahuza ibintu yego kandi ushaka kurema contraste
ngo uje ufata ibintu bihabanye ubyegeranye nk'urugero rwa contrast nko kuvuga ngo nguru ni urugero rwiza rw'imikorere mibi yego sibyo urugero rwiza rw'imikorere mibi rero umupastori warutegerejweho gukora ibyiza iyo byegeranije nibibi yakoze biragaragara cyane birasakuza urundi ugero wakundaga kuduha ariko ngo nujya gukora comparison ugiye wimagine injangwe y'umukara kwishuka y'igitare donc urumva rero umupastori wabaye umukara kwishuka y'igitare yo gukiranuka no kuyobora itorero aragaragara cyane kuko ifashe injangwe y'umukara ukayishyira kwishuka y'igitare kwirabura kwa guhita kugaragara cyane iyo ni contrast yego ariko ntibibuza ko nawe ari umuntu buriye ariko se umva ubwirere ne ariya ni Irene cyangwa ni Irene kusa ni Irene Irene umva Irene buri imana ishyiraho amategeko ntabwo yashyiraho abamarayika yego yashyizeho ibizi ko turi abantu cyane kandi ntabwo ishobora kudusaba ibyo tudashobora nibyo tutari dushoboye yaduhaye uburyo bwo kubinesha cyambere yaduhaye ijambo ryayo kugira ngo tujye tumenye ibyikunda tubikore tumenye ibyanga tubyirinde yego cyo ntigihagije irangije iduha umwuka wayo ngo aduhe imbaraga irangije duha abandi ngo dufatanye kugira ngo tugende urugendo njya nkunda kureba utuntu tuba kuri YouTube tw'inyamaswa hari igihe nk'intare izigafata imbogo kayitendekaho pe cyane ariko ukabona izindi mbogo ziraje ziyamuruyeho zirayikubise intare ikongera nako imbogo ikongera ikagenda yego n'ubundi natwe niko twagombye kumera niba Irene satani yamukubise amenyo twagombye kuza tukamucyamire tukakukura mu nzara za satani twarangiza tukakomora tukagusigasira tukakwimana kuko wabyitaga mu kinyarwanda cyakira ugakomeza urugendo tugakomeza urugendo ariko haraho byapfiriye reka twikomereze cyane no muri izo nsengero rwose kugwazamo noneho ingingo ikomeye yo gutenga abantu doya gutenga byo ni normal kuko biba muri discipline y'amatorero amwe namwe si yose ariko nubundi no kudatenga abantu bamwe namwe no gukosa wabonye umuryango udahana ku buryo umuntu wakoze icyaha noneho umushora mu byaha koko muti genda upfire yo nubundi oya mu bundi imana yateganije uburyo tuzajya dutenga ariko ntabwo tubyubahiriza na mureka nkwe nk'urugero njya mbona abahungu bateye inda nibo mpereyeho kubera ko nyine rya uri umugabo cyangwa uri umusore ndi byose uri byose uri umusore ukaba n'umugabo cyane ufite umugore oya arizo buri iki ndi umuntu w'umugabo oya uri umugabo muri sansi y'umugabo ariko ubura cyari umusore uzarongo so uri umusore niyo waba uri umusore wibeshejeho uri umusore ufasha umusore ateye inda uramutenze nabaramaze uyu muntu muhoye iki ubundi umuntu ahana umuntu kugira ngo iryo kosa atazongera kurikora yego none uyu muhungu n'uyu mukobwa yamuteye inda ariko agiye kumurongora uramuhana se ngo atazongera kubikora byarangiye ahubwo mu gihe kiri imbere kudatwita nicyo cyaba ari ikibazo yego nkabwira abantu se vana umuntu mwisona umusezeranye ahubwo umwihutishe akuvira aho ngaho agende ajye kubaka urugo rero usanga turatenga mu gihe gikwire n'ikidakwiriye tugatenga abakwiriye gutengwa ahubwo rimwe n'imwe tukirengageza abo twagatenze tukabagumisha aho ariko ubundi gutenga ni ngombwa dore hari umukobwa ukina mu mafilimi witwa Mama Sava Mama Sava yenda muzi buriya aba n'umwana w'umupastori nabyo ndabizi nigeze kumva intuza y'ubuzima bwe nigeze kumbwira ati buriya rero nababaye cyane umunsi banshyira hanze y'itorero ngo natewe inda nti kuko mpamvu byababaje ni uko noneho kuva icyo gihe ariho byabereye bibi tibivuze ko bashyigikiye mu kugwa kwanjye byabaye bibi muri sansi yo guterwa izindi cyane natewe izindi cyane oya ibyo nawe kamenwe yabirangayemo ariko reka twe kumuvugaho ariko mpita numva ko ari impamvu umutanze w'urugero nuko yabyivugiye reka twe kumutindaho kubera ko umuntu umutenze kugira ngo yihane ahubwo akongera akabikora ubwo haba hari ikibazo haba hari ikintu kitagenda ngira ngo ahubwo akoze ikosa mukubwira kumwegereza mukamwigisha kugira ngo atongere ubundi nuko byagombye kugenda nanjye ndabyemera yego ariko reka ibyo tubiveho dushaka ikindi kiganiro gifite umumaro ati reka ibyo tubyihorere niba hari icyo ufite ko mbifite byinshira ntuteke agatogo ariko oya n'umbure
ntago nteka gategwa nagerageza mbivangure uturayo kwatwo dushyimu twatwo n'utubogoko twatwo kubera ko rubwa mbere ngunganirije kandi abantu bakurikira ibigwe biganiro byacu bafite ibazo by'amatsiko bifuza no kumenya before you kwenda ngujyana no mubindi okay ntacyo ngaho urambwiye uti muri 70 nigaga retre ejo bundi nabonye bari kugufetera ubwo ni pension uvuga ko giye mu kigo cy'izabukuru ufite imyaka ingahe nyakubahwa Rutayisire ni wowe utayizi nima mvugirabije uretse nge uretse wowe kuko banansezera aho ubwo imyaka bahise bayivuga yego buri yabansezeye mfite 65 ubu rero ndavuga ngo mfite 65 ngiye kuzuza 66 icyo nacyo kikaducanga ko wagiye muri pension ngamba n'ukibwiriza nari nzi ko wagiye mu zabukuru wagiye mu kiruhuko ariko kujya mu kiruhuko cy'izabukuru cyangwa bagushyize muranga oya kujya mu kiruhuko cy'izabukuru ntivuga ko ubuhagaritse kubwiriza ubutumwa aha ubuhagaritse kuyobora paruwase nabwo wabigusabye ukabyemera ushobora gusubira ukajya kuyobora kuko nabyo wajya wabikora ariko nge nta mugambi mfite wo kubikora cyangwa nta wigeze ansaba kubikora rero ibyo kubwiriza byo umuntu abireka apfuye kubwiriza ni umuhamagaro kuyobora paruwase ni umurimo uhabwa icyuvamo rero ni umurimo uhabwa ariko kubwiriza umuhamagaro uguma ndetse nkanjye bishobora kwiyongera kubera ko n'ubundi nari umuvuga butumwa retirement kujya mu kiruhuko cy'izabukuru ngo byongereye umwanya wo kujya kuvuga ubutumwa ahandi hatari muri paruwase nayo yoraga nicyo cyari cyacanze abantu bavuga bati turamubuze kuko bagiye kwingira nk'amashu yiturize cyangwa se iryamire ubu ntiwabonye ko nsigaye mba ku mihanda nk'umusazi nuko nabiboneye umwanya wabonye umwako niyo mpamvu nakuburaga wari ufite inshingano nyinshi cyane abusezeranya bagatandukana oya ibyo ubwo uganiriye nabi wari ufite inshingano nyinshi pe aho uganiriye nabi kuko abo nasezeranije bakiri kumwe nibo benshi abatandukanye nibo bakeye ugereranije wari ufite inshingano nyinshi ariko ubu ngubu ngira ngo nicyo mba ngira ngo abantu kuko abantu babyibaje bati twabonye Rutayisire bamushyiramo ajya mu zabukuru ntawayishyizemo ariko twebwe itegeko ryacu niko rikoze hariho n'abantu bikomye ubuyobozi bwacu ngo buriya buyobozi ngo buriya bamwangaga ngo buriya buyobozi ngo buriya bamugiriye amashyari nka se twebwe niko itegeko ryacu rikoze wenda jyewe ndazwi cyane kubera iyi mihanda yanyu nirirwaho yego nk'umusazi nyine ku mihanda ukora ku mihanda niwe uri mu bantu bazima bari kuri iyi mihanda rero iyo abantu bakuzi iyo ibiba ku bandi bikubayeho bibwira ko wagushije ishyano kujya mu kiruhuko cy'izabukuru n'uriya mwaka nagiyemo kuriya kwezi hari undi mupastori twakoranaga twagendeye rimwe ntawe umuvuga nta n'umuvugaho ntabwo twatumwanya tumuvugaho ubwo nyine turamuzi se so niyo mpamvu rero naho ubundi biriya ni ibintu biri normal niko itegeko ryacu rikoze umupastori ugeje ku myaka 65 ajya mu kiruhuko cy'izabukuru akajya afasha mu mirimo ariko atayobora uru rugero rwiza rwo kubaza kino kibazo yego kuko uragisubiza n'abandi bakumviraho ku myaka yawe ku bikorwa byinshi wakoze byiza ubu biroroshye rwose kukwita icyamamare kuko waramamaye cyane ushatse wavuga ibyo umuntu akwita ntabwo wamuza kubikwita urazwi cyane ku buryo umuntu utakuzi wa mugani kuri iyi mihanda biba bigoye kugira ngo umuntu abijere bibe fomo kugeza mu zabukuru ze uje bike kujera ubwo bwamamare kuba ku mihanda pfa kutambara ubusa ndiko ushaka kugenda ku mihanda wirinda kwambara ubusa ubundi ushobora kugenda ku mihanda yose ntiwambara ubusa kuko rwose ari ukuntu umuntu yamamaraga yavuga bati timu muteze iminsi ti nawe azasitara oya gusitara nanjye ushobora gusitara ibyo simbihakana ariko hari ikintu kimwe ngewe mbona icya mbere ugomba kumenya aho uri ukamenya uwo uriwe ukamenya ibyo uvuga n'ibyo utavuga buriya abantu benshi bajya bananyibeshyaho ngo pasta ntwanavugisha ukuri ngo burya uretse umusazi niwe uvuga ibintu byose naho ubundi umuntu muzima ayungurura mu byo agomba kuvuga akavuga ibizubaka abandi bizabungura bizabagura bizabagirira umumaro ariko nta muntu uvuga ibintu byose yego ngewe nzi neza ko hari ibintu byinshi nzi ntajya mvuga hariho n'ingero ntajya ntanga ziba zifatika kandi nzi yuko wenda zanatwika
kubira iki kubera ko nta muntu uvuga ibintu byose rero iyo udashaka kwandavura ku mihanda wirinda kwambara ubusa nibyo rwose mukuri gusa no gusharira nakumvanye navuze ko nidura nzabyibuka nkabikubaza cyane ko ari ibintu wavuze nk'umupastoro ukanabivugana none nibutse ko muri background yakoze muri mu nzego z'umwe n'ubwiyunge imyaka 10 n'ingahe yose 12 aravuze uti tubwizanye ukuri ni mu minsi ishize rwose turi kwibuka ku nshuro hari 20 kanga yaryera 29 9 amagira ngo nasobwa nkavuga ibitari byo tugiye kwibuka ku ya 30 y'umwaka ye genocide yakorewe abatutsi umwaka w'1994 nibwo bavuze uti tubwizanye ukuri wari uri kukubwiriza tubwizanye ukuri mu Rwanda aracyari ikibazo cy'amoko nibutse kwakoze muri mu nzego z'umwe n'ubwiyunge ravuga nti ibintu ko yaba abizi ava kwaburanyije ravuga nti duhura nzabikubaza wenda bari ibeshye ubisobanure neza ukwibeshya bibaho reka mbanze mpere ku byo navuze iyo mvuga abanyarwanda ndahera muri rusange iyo mvuga abanyarwanda mvuga abanyarwanda bose yego harimo n'abari hanze urabyemera ko hari abantu bakibona mu buhutu kuri two bibona mu bunyarwanda ndabyumva iyo urabyumva niba usoma uranabibona iyo se kategori imwe yego noneho reka mfate hano mu Rwanda uzumva abantu bakubwira ati hari ikintu twakoze mankete sinzi ibyo numvaga ejo bundi mu binyamakuru ati twasanzemo nironda koko yego waba warabyumvise nawe narabyumvise nabyo ironda koko se waba warondo ubuhe bwoko ni wabandi babakono n'abaganzu nawe babakono bye sagaye ejo bundi nuzi yabakono oyiriya ntabwo ari ironda koko tibira no dutsiko dutoya tw'imiryango y'abanyarwanda ntabwo ari ironda koko riri uretse ko rishobora kuvamo yego turi bagariye tukaryuhira ryavamo ariko noneho gena mvuga nk'umupastori kandi nk'umupastori utaragiye mu umwe n'ubwiyunge ngiye gushaka akazi yewe komisiyo y'umwe n'ubwiyunge yansanzemo n'ukurikira inyigisho zanjye twe twatangiye kuvuga ubumwe n'ubwiyunge mbere ya genocide yego ndibuka muri 1991 twari dufite groupe y'aba young leaders twari abayobozi mu miryango itandukanye hari umugabo witwa Havugimana Israel yawe waraga umuryango wa AAA yewe nawe waraga umuryango wa GBU hari witwa Simon Pierre yawe waraga abanyeshuri umuryango w'abasoma bibiliya harimo abitwa kandi yo nawe twari turi kumwe bo harimo nawe witwa bagatwa Tarsisi uwe nawe ari umuntu uza muri Piasse cyo yakoraga muri societe biblique ngirango harimo nabandi benshi ariko twese icyo twari duhuriho twari batu kandi turi abanyarwanda tunavanze bya bindi bya moko ku icyo gihe byo twabivugaga ku mugaragaro bamwe ari abahutu abandi ari abatutsi yego twiyemeza yuko tugiye kwigisha inyigisho z'ijambo ry'Imana not politique yego ntabwo twiyeze dushinga ishyaka twavuga ngo tugiye kwigisha ijambo ry'Imana uburyo bukosora ziriya nzanga yego turatangiye turabwirije hirya no hino rwose abantu babaye muri iki gihugu babajije niba na radio Rwanda ikipinga ari kayivuze za mbere ya 1994 ugiyemo bumwe mu butumwa wabusangamo bwaba bugihari rero icyo gihe twe twagiye hanze turasakuza icyavuyemo muri 1994 ukuyemo uwo witwa gatwa Tarsisi navugaga kuko we ntiyanabigaragayemo cyane ariko yagaragaye inyuma mu myigaragambyo bo sinana byita ni imyigaragambyo n'urugendo twigeze gukora bwo guharanira amahoro ariko hari harimo n'abandi benshi n'abapadiri n'abandi ariko abazamuye amajwi bagasakuza muri 1994 baba ari abahutu baba n'abatutsi barapfuye rero icyo nkubwira ni iki ngiki yewe ibyo kwigisha umwe n'ubwiyunge ntabwo nabigiyemo ngiye mbese ku gukoma amashyi yuko ariyo politike y'igihugu hari conviction n'ubu nyifite yuko kugira ngo Rwanda ruzabe Rwanda rwiza nuko buri mubyeyi na buri mwana na buri muyobozi yisuzuma ubwe nawe ukisuzuma yego ukareba niba iyo mbuto yica utayibitse kuko abantu baragenda bakabwira ngo ibi bintu ngo byaracitse nk'abantu byacitse hehe
ubu ngubu tubaye honnête tukabwira n'ukuri ntabwo muyibona ntabyo mubona cyo ndatangara abanyarwanda bambara amadarubindi y'umukara no kumanywa none wakibwira yuko isi yijimye mbese hakabaho ibintu wanga kureba kubera ko udashaka kwemera ko bihari ariko birahari amacakubiri arahari ibyo bintu by'amoko biracyaturimo iyo mbivuze abantu bamwe ndabizuye iki kiganiro nyine kizanzanira imijugujugu ariko ngiye impamvu mbibabwira ngiye ndashaje kuva ndi umwana ibi bintu by'amacakubiri byanyiciye ubuzima yego 63 bishe data kubira ibyo bintu by'ubuhutu n'ubututsi yarananze no guhunga avuga ati ndahunga iki se ko giye nicururiza nkacuruza n'abantu bose ndahungira iki 73 batwirukana mu ishuri nkibaza ibibazo n'ose wenda data bamwishe wenda afite icyo yari yakoze twe ko ntacyo twakoze abangaba batwirukanye mu ishuri twabageze dute hano si iwacu 83 nari umwarimu muri universite banyandikira ibaruwa ngo kubera impamvu za leta ngo ntukire umwarimu muri universite ngo twakohereje urindo muri secondaire none se iki ko ari igihugu cyanjye ko nako kazi bajya kukama ntabwo ari data wacu wakamesheje ngo bavuge ngo bakosoye ibintu byitonesha n'ikimenyane babimpaye kuko nari mfite amanota yego none unkuyemo kubera iki iyo rero ngiye mbonye ibyo bintu kubera ko nzi uburyo bibabaza narabyemeje navuga ngo ibi ni ibintu tugomba kurwanya nk'umwigisha w'abanyarwanda nkabisubiramo nkabibigisha wenda bizagera aho bifate cyangwa bizanga gufata ariko ningera mu ijuru nzabwira imana ngo nari nagerageje rwose ibyo rero wambazaga yego n'ubu ejo bundi tuzibuka ariko zo ntabwo wabonye muri huye ahantu basanga imibiri y'abantu barenze 120 abantu bubakiye hejuru hari igihe abantu bakunda inyungu zabo kuruta imitima y'abaturanyi babo n'ibindi icyo nkahita nyisimbuka none nkajya mu myigishirize aho namwe rwose impamvu avuga gute iyo byageze kuri kamera babibindi ariko ino byageze mu mafaranga amatorero ubundi nitwe rwo vanga amatorero itorero muri rusange oya iyo byageze mu mafaranga mu bakene bose oya mwe murabaho reka nkwereke reka tuvuge ku maturo ubwo nabyumvise niho ujyana ubuse mageragere abariyo n'abapastori gusa oya kandi bitatu bya kane by'abantu bari mageragere bajyanyweho n'amafaranga bitatu bya kane nshobora kubihamya nkajyayo nka verifiye nkareba niba wenda barajyanyweho n'ubwicanyi ariko nzi neza ko bajyanyweho n'amafaranga aribo benshi ubushakashatsi nibuka bwa hafi muri 2019 bari kuvuga ko umubare munini w'abaturage mu Rwanda ari abasohotse mu madini batagisenga kurusha abajoyininze ngo kubera ikibazo cy'amaturo oya ibyo nibwira yuko ubwo bwasohotse ku nkundura ya ADEPR rwose ndabyibuka oya biriya mva reka nkubwire ubwo bushakashatsi bwakozwe nande bwakozwe kuri bande bwakozwe hehe ku buryo buba sistematike umuntu agahita avanamo iyo myanzuro nzi yuko ADEPR nubwo yagize ibibazo mpamenya ntashidikanya yuko itatakaje abakristo bangana n'ibibazo yagize insengero zabo nta na rumwe nabonye rwigeze rufunga nta n'urwo nabonye abakristo bagabanutse if anything iyo ngiye nsanga zuzuye kandi njya muri nyinshi muri zo kwigishayo bagize ibibazo yes ari ukuvuga ngo bagize ibibazo ngo noneho abakristo babivamo rero nkubwire umuntu umwe abivamo yangiza akavuza akarura ati twabivuyemo akajya kuri kamera akajya kuri intuza noneho abantu bakagira ngo ni abantu benshi babivuyemo naho ni yantuza ni nyiramubande hari intuza urukwavu ngira ngo sinzi ari iyo nkuru twajyaga tuyiga cyera muri primaire ngo rwashakaga kwambura kunyanganya inka ngo byari byagiye ngo babigabira inka noneho rero rugeze hakurya kuko rwari ruzi ko ari buze munyira mu bandi rukabwira impyisi ngira ngo ni impyisi bari bajyanye nawe atari kuyinka n'igihe wayihaye hanyuma ruhamwe ati ye databuja wewe ati iyi nka ni iyanjye
cyangwa niyi nyiramubandika bisubiramo noneho ntubyumvise data buje hakurya vuze ko ari yanjye rero natwari igihe umuntu akora azanyiramubande akagwira ati abantu bashize mu nsengero ariko tunavuye kuri nyiramubande mu kugura urugero ruhamya ko hari imindyane nikabarundi numvishe babyita indyane zikomeye oya zirahari zuzu nsimbuke nkara kicukiro muri Zayoni bimeze nabi rwose gitwaza wenda kumwagoza kare ni mucuti wawe ariko ikibazo cy'amafaranga ariko irene reka tujye dushyira mu gaciro bo reka dufate ubwo uvuze gitwaza ko nabonye ariwe mwese mwibasiye ntawe muba mwibasiye sindi oya reka bari we ari byo dusesenga yego buriya muri Zayoni ubu ngubu mbese niba harimo intambara ko ntarazibona zijya hagaragara uretse abantu simbizi gitwaza ko asigaye aba muri Amerika harya barira kujya kumwaka amafaranga muri Amerika gitwaza aza hano kangahe kwaba muri Amerika none ze baterura amafaranga bakamushyira muri Amerika nayo rega barahari ishami rya Zayoni uwe n'ubundi Dallas afite itorero cyane ayobora ndarizi naranarisuye nanarigiye so rero ya bantu bavuze ngo ni amafaranga ngo abantu bapfa ahubwo mbona burya mu matorero kenshi bapfa icyubahiro kuruta uko bapfa amafaranga nka kesi ya Zayoni nshobora guhamya yuko bapfuye icyubahiro kuruta uko bapfuye amafaranga ko niko hari ikintu abantu mu cyongereza bavuga ngo who is who around ngo ninde uvugwa hano ninde kirongozi ako nubundi buri aho gupfa mwa gupfa amagi mwapfa inkoko ni ukuvuga cyo kiyabyara cyubahiro buriya bon icyubahiro cyo cyanakuye na satani mu ijuru cyanakuye na Adamu na Eva muri Edeni kishe n'abandi so ibyo ntacyo nabivugaho muri ibyo rero muri izo ntambara z'ibyubahiro hari umukristo utazi n'ibyo bintu ushaka kwisengera mujya bamuyoboye bari guhangana ubwo ni urugero nanze rwasakuje ariko ari n'ahandi biri iyo twumva ibice bivava muri ibyo bintu by'ibyubahiro n'ibiki hari umuntu ushaka kwisengera ari ujya gusengera bari gushwana yitwara ati reka nkubwire yewe ibyo nanjye biramvuna njya nigisha n'abapastori nimuntu agira n'intambara mujye mwirinda kuzizana mu bakristo ko gihe iyo mpagurutse ku cyumweru ntaza mu rusengero ntabwo mba nje kumva icyo upfa na kanaka hari umuntu uza rero yafata bibiliya agashaka ahantu Datani na Abiramu barwanije Mose ati ndenda kubabwira ngo ibingibi byabaye kiragiye cya Mose n'ubu biriho hari abantu bahagurutse barimo kuturwanya barimo kugira gute none nimubona ubutaka bwasamye bukabamira nkabone se naje kumva ko ubutaka bwasamye bukamira abantu cyangwa naje kumva ibinyungura mu Kristo bwanjye icyo rero ni ikosa rikomeye nanjye nemera icyo kumbaza ngo umukristo yabyitwara mate hari uburyo bubiri cyangwa butatu ashobora kubyitwaramo icya mbere ni ukwemera ukaguma aho ngaho imvura ikajya kunyagirira muri iyo nzu ijojo ukajya uza nyine ukakira ibyo kuko niko wahisemo ikindi ushobora gukora ni ukuzamura ijwi ukabwira utari rwose izo ntambara zanyu nimuzijyana ahandi twe nituza hano mujye muza mutubwire ijambo ry'imana twitahire ibindi mu bikore twagiye cya gatatu zingu twa usezere umuntu yakubwira imana ate ari kurwana na mugenzi we umuntu yakubwira imana ate ariko siko mudakurikira muri bibiliya yose yigeze kubwira abantu arabwira ngo mujye mwumva ibyo abafarisayo n'abanditsi bababwira ariko ntimugakurikize ibyo bakora rero umuntu ashobora kuza akakubwira imana ntayo afite icyapa bagikubita ku muhanda kikavuga ngo uyu muhanda uragi rwamagana kandi icyo ntikirarenga Kanombe ugafata umuhanda ukagira rwamagana ukagerayo icyapa cyasigaye Nyandungu rero bikubwira ngo n'uyu mupastor ashobora kuba icyapa ku muhanda inzira yakweretse wowe ukayifata n'ibyo yakwigisha ukabyumvira urubanza rwe rukazacibwa akagaragara ko yari icyapa ibyo rero nta ibyo ngibyo uragira uti ariko nanone uko wenda naho ngaho nshobora kuhakora mikoso ko ntabwo ndabyitegereza gusa ntibyabura icyubahiro ni ikintu na bibiliya iravuga ngo abo kubaha tububahe ni ikintu kigenda ku mupasiteri kugeza naho hari noneho akantu kageze ubwo nsigaye mbona ntawe ukitwaza ibitabo hari abahungu ubona bafite abagutwaza babanza bakanahanagura
uzabaze ahantu bagiye kubitugerekera uzabaze je niyo nagiye kwigisha mu nsengero zibikora nta muntu uje ntwaza ibitabo mu bintu natoje abakristo nayoboye nta muntu uje ntwaza ibitabo gye niyo ngiye kwigisha aho babikora ntabwo babikora wabonye umusirikare ujya ku rugamba bamutwaje intwaro ze oya ubu wabyumvise reka twikomereze so icyo wahera rero cyo mu gipastori erega mvu ngwirire ne dufite ikibazo gikomeye hari ibintu Yesu yatubujije yego byatunaniye kubireka yatubwiye ngo ntimuzagerageze kuba ushaka kuba umukuru muri mwe yego ajya wo umugaragu wanyu furizo rikomeye ntabwo rikomeye buryo ushaka kuba umukuru muri mwebwe ajye aba hakaya ajya abaserivu ntabwo bikomeye rwose biroroshye cyane kandi iyo bikoze umusaruro wabyo njyewe njya nkubona abantu bakoze umurimo wawo nk'uko Yesu yavuze iyo bivuyemo arakubahisha akaguhemba akaguherekeza akagushyiraho n'indi kiza akababaro akagushyiraho ni nizo bukererwe n'ibindi byose. Njya mbyumva kenshi bavuga bati iyi Imana igutindije iragutegera. Iragutegera. Ariko iranagutegera paste. Numvise bavuga ko bagwaye fortune cyagiye kuri pansiyo. Bavuga ni neto vanzare bakwariyo. Ayibonye ndavuga nti iyi gutindije iragutegera pe. Uriya biriya byakozwe n'abakristo. Ta fortune nziza rwose nuvo modeli. Ntabwo biriya byakozwe n'idini byakozwe n'abakristo biremera. Nibyo iyo wabaye umugaragu w'abantu ntabwo bakwibagirwa kuki izo protokole wazanze kandi bigaragara ko udasanzwe ntazo nari mfite ntawazimpaye abana bagwanagura inkweto nabo ugera wowe kewe undi mu pasiteri wese ugenda babahanagurira udukweto ahubwo reka ndebe utaza kuyifotora ibyo tuba twabikoze kare ukazabwira abantu ngo pasiteri ngo yaje mu kiganiro afite inkweto idahanaguye kuko hari igihe njya nterura inkweto nkashyiramo nareba nkabwira rero iyi nkweto ko ndebe idaheruka uburoso njyewe ntawe umpanagurira inkweto ntawe untwaza ibitabo nta nunye sikotinga ariko se ubundi baba babikorera iki kubaha umushumba amavuta bita kubaha amavuta ubundi aya mavuta kuyubaha ntabwo ari uko nguko ni uko yubashye urayigana ukayagenderamo nawe reka shakira ikindi kibazo gifite akamaro ikindi kibazo gifite akamaro nsigaranye ubu nagerageza kubicamo mbivunagura kuko mfite ibintu byinshi nifuza kukubaza mara ibyo ufite byose mu gihe wigeneye cy'iminota oke reka ngaruke gatoya ku mibanire y'urubyiruko nyambona uyikoraho kenshi ni n'ikintu nashimye mu buryo bwanjye n'abandi bagije mu buryo bwabo ariko n'abakigaye ugaragara mu biganiro bitandukanye uhura n'abantu bamwe bita ko batanavuga Imana tukubonanye n'umwe bita ikirara nka Briane tukakubonana n'undi nka Majide Braka ejo ugahura n'undi bavuga bati uyu we none n'ibibazo cyane aba bantu utayisirahura nabo gute kandi ari umukozi w'Imana reka nawe aho bateranira ahubwo ngo baraterana se ko ari mu kabari nyine nuko ntajya gukorera igiterane ariko ubundi buriya reka rero nkubwire ubu Yesu agarutse byagutangaza umusanze nimugoroba yibereye nk'iremera ku gisementi hahandi waba bakoze evening yo kubyina kagenda kareba ko yabwirizamo bamwe harwo njya nanabitekereza bayi muri za koridori muri ababicuruza koridori zese nakuye ndaya zigera muri 60 niba muri paruwase ya Remera ndaya zigera muri 60 rwose nuko zitabi seze burundu ngo mbibone nzibone zinjiye mu murimo mu itorero nzibone zibwiriza zisenga ziririmba ariko arabona abonye disi cyagiye kubansezera buryo barazibonye zampaye n'agafoto zimana gifite none se urumva Yesu we yaje gushaka icyazimiye abo bose bazimiye niwe yadutumyeho cyo rero rwose nta no kwicuza nta n'isoni nta n'ubwo ntaba bibona mu ishusho yo gushaka hiti aho shayire ne ushatse hiti najya kuyishakira muri koridoro oya ndavuga guhura na ba Brian abo ngabo basanzwe bafite imibare myinshi ese buriya Brian nangiye twicaranye nindu hundi hiti ni giye wiha Brian cyangwa Brian arayimo
aho ngabyangura gushe kuri kumenya ibyo ari byo bitego nubwo kubgahita nicyo rero nenda kukubwira ntabwo giye nkeneye hit ya Brian rwose ariko Brian nawe ni umunyarwandakazi cyane nawe ni umuntu ukeneye kubwirwa ibya Yesu wowe ushobora kumucira urubanza ukagutere ni ruharwa ni kawe ni fine muri Yesu yaje gukiza baruharwa cyane kero nta kibazo mfitanye nibyo ngibyo wowe nuncira urubanza fine ariko urubanza rwa nyuma zacirwa na data buja yego wa wundi wantumye kandi wakoraga nk'ibyo nkora yego yego mu masengesho y'igihugu aha dusengera igihugu mu mwaka mu myaka ibiri ishize hawe ijambo cyane cyane abari batumiye abasocial influencers bakuri social media n'ibitangaza muko bitandukanye nanjye narindimo ravuga uti njyambona mukora ibyo mukora ranyije uratunenga burase mwe ntimwakwinenga kwivuge tuti cyambere n'amakuru ngira ijambo wanenze cyane ravuga uti irya cyambere n'amakuru atari ko makuru mutanga siyo kuba wa uhera yo vuga ko makuru dutanga atariyo okay burase nakandi se nahantu nkamara imyaka ibiri mbese kara kuri ndavuga nti niduhuru uzambira kuntu tubeshya abantu oya reka nkwere iki icyambere burya icyambere sa makuru biri abantu baribeshye cyane icyambere sa makuru niki icyambere nicyo yakoresha reka nkuru rugero karame burya ifi ibifite amakuru ifi ihora ikanuye iyo wanaze ka kantu bayirobesha k'indobani niko twakitaga iwacu washyizeho umunyorogoto ukanaga mu mazi kakamanukamo ifi kareba ikagenda ikajya kuri wa munyorogoto ikajya kurya nka ceka nkayizamura yego nkayikuraho ireba yego nkayibaga ireba ibifite amakuru nkayirya ikanuye igifite amakuru namaze kuyakuramo kayajugunye buriya ari cyo bamwe baranayarya buriya ari icya mbere sa makuru icya mbere ni cyo ukoresha amakuru wabonye hari abantu benshi usanga ari ikimoteri cy'amakuru usanga rwose amakuru yose ari ndoba w'amakuru ukamubaza ati ariko uzi uza amakuru yo muri Congo uza amakuru y'i Burundi uza amakuru yo muri Tanzania uza yo muri Kenya uza yo mu bazaguha ikizamini cy'amakuru ati atari kugomba kuba informed ukabikoresha iki se ngiye wa kugira ngo mara amasaha 8 ndimo kumva amakuru ntafite icyo nyakoresha wenda ukora muri bintu afite ukabushinzwe kumva amakuru yo mu karere icyo gihe rwose nakumva amaradiyo atandukanye kugira ngo numve icyo batuvugaho numve kuko byaba ari akazi ariko ubundi icya mbere si amakuru iyo ni imvugo nziza rwose abantu bakunda icya mbere ni amakuru hakunze kumva abantu bavuga nka wenda nyamara burya icya mbere si amakuru icya mbere ni icyo uyakoresha icya mbere ni icyo ukoresha kuko hari abantu benshi bari informed ariko batari transformed babonye amakuru ariko amakuru ntiyabahindura amakuru atayaragize icyabamarira amakuru yarayarundanije azi uburyo Rockefeller yakize azi uburyo Carnegie yageze ku butunzi ariko we ntaricara ngo yikorere ubwe ajya numva ari inkuru za Sena Gerard wowe mvura cyane rero ibyo ngibyo bikubwira ngo uyu nguyu iburyo icya mbere si amakuru icya mbere ni uburyo ukoresha amakuru ukayabyaza umusaruro ku buryo uvuga ko amakuru iyo mbabwira ngo amakuru mutanga noneho kuri ino mihanda yanyu yababa we buri iyo ugiye ugafata umugore kaza akicara imbere y'iyi kamera akakubwira abagabo bamusambanyaga n'ubugari n'uburebure n'ubunini bw'ibitsina byabo aya makuru yo buriya mama yatanze ngo yungure iki cyakora mwe bwarabungura kuko ngo azana abaviewers niko bavuga wari wibeshye kwi kamera ibyo ntago biravugirwaho ubwo ni indi tariye oya ubwo umukobwa umwe agatukisha bose oya izi kamera nyine ubwo ni za kamera umukobwa bari abakera basigaye bimenya basigaye bimenya naje muri ibu itijyana wakoze cyaha izo ni za kamera reka rero nkubwire amakuru reka wenda niye kubitindaho cyane ibyo navugaga ni ibyo ngibyo amakuru mutanga rimwe na rimwe abarayo gushyushya imitwe rimwe na rimwe abarayo ku kwibaze ubundi ubu ngubu kwashyuhije imitwe abantu bungutse iki yego ari informative niyo yaba ari na meza ari informative ariko se
kw'abantu benshi batazi ko barwaye indigestion barwaye intumbi ntibazi gufata amakuru ngo bayacenshure bakuremo ibishobora kubagirira umumaro wenda mujye mwongera aho twungutwa okay amakuru twabyaza uyu musaruro dukomeze uri n'umuntu rwose wakurikiye amateka ya Rwanda neza cyane narayize kuva kuri Gihanga warayize kugeza kuri Rudahigwa urangije tureka no kubyuka nibyo kuko buriya numvishe utakunda ko bakwita docteur sinzi n'impamvu utabikunda kandi ibyo bintu warabyarakuruhije ibyanduhije byose mujye mubinyita rero ubu kwita docteur kwabandi iyo zina twaribuze turirwanira okay nurigeraho rwose ugire ko abantu bari kwite buri muntu wese yagira ibyo akunda nibyo adakunda nta nubwo mbyanga nta simbikunda kumvisha uvuga ngo sinkunda ko umuntu docteur n'uvuga ntabwo ntabwo mbikunda uzi impamvu eh binyungura iki umbinyise giye ubundi umuntu bamuhamagara muri titre y'akazi akora yego akazi nkora ni pasteur unyise pasteur byagutwara iki ufite docteur unyise pasteur byantubye kuki kugomba kongeraho amashuri nize cyubahiro cyawe none uje wongeraho utayise Antoine masters doctor yose yatondekanye bigiho nta kintu binyungura iwacu iyo twakuriye mu Mutara baravuga ngo impfizi ngufi ngo zisunga imigina ntabwo nkeneye kwisunga imigina kuko ntabwo nkeneye kugaragara ntabwo nkeneye ko abantu banyemera so ariko ibyo niwe ugifiteho ikibazo gihe simbikunda kandi iyo wabyivugiye narabikumvanye niyo mpamvu mbikubajije rero mu kwiga amateka y'u Rwanda no kumenya byinshi bitandukanye no gukurikira ibihe byagiye bibaho bitandukanye binagwa experience iyo ngize Imana nkavura nk'umuntu nkawe sinabura kukimaza ikibazo njye kukubaza uti ntibivugwa ariko birahari yego ubu hari nk'umuntu ushobora kuba rwose ufite amafaranga ye amaze nko kuva mu Rwanda avuga ati u Rwanda mu minsi mike ushobora kujya mu ntambara kubera ko numvise perezida wako avuga ati turarutera vuba Burundi nawe akakasa n'umufasha yego nyakubahwa ejo bundi mu mushyirano navuze ati mutuze nta kibazo gihari muryame musinzire ariko none yatera icyumvirizo kibiri kuvuga akavuga ati umuntu yabagiye amateka wakurikiranye nubu nararibonye wabe muri kino gihugu tutabeshyanye ko kubu ntituri buterwe vuba uko ubibona wowe umva jyewe ntabwo njya muri za hypothèse negative z'urucantege perezida yarabahumurije arababwira ngo niduterwa hari umurongo ntarengwa yego niba urenga muzabimbaza sibyo ubwo batarawurenga utuje uryama usinzire nkuko yakubwiye hanyuma ureke tureke kujya gusesengura ibintu byo gushyushya imitwe umvishe inkuru ivuga ngo ntagikwe cyane ni inkuru yamamaye mu rubyiruko kubera ubwihebe mufite rwose turihebye nyakubahwa ntabwo rwose wibeshye ku buryo ubu mu minsi iri imbere abo musezeranya mu rusengero bari bukendere gahunda y'ubuko abantu bari kuyitinya kubera ko n'abari gusezerana akenshi bari gutandukana ikibazo cya nyuma nkubaza birasaba iki ngo umuntu agire umuryango muzima adakoze divorce okay wambwiye ko nta mugore urashaka uretse ko gushobora kuburi ikiryi ikibazo n'ibyo njya byabuze nizere ko utari ikiryi narye iki ko byabuze biburira hehe ko iyo mvugo simwe muyikoresha ngo hari abantu basigaye barya abantu ubwo izere kutari oya bibira gufunga yuri uyu mwana ribira gufunga urengere 18 ntaga bakira umwana wo nguwo n'ubyo rero so reka rero nkubwire yego urubyiruko gihe hari ibintu ntajya nemera yego ndahaguruka nkagenda nkasanga ahantu urubyiruko yego abahungu n'abakobwa mwaraye musambana yego umbwiye ngo bifitiye ikimenyetso nuko ntajya mfotora naribu nayiha amafoto nabibwira ni uzangisha impaka azaze azamprovoke noneho mbigira intego ninyura ku muhanda aho abantu barimo gukorera ibyaha njye mbafotora so rero nkubwire niba abantu wowe uzicara wirirwe wiyandarika urangize uvuge ngo wabuze uwurongora uzarongora uwo ukwezi wirirwa wangiza cyangwa wirirwa wangirika so hari ikibazo uretse ko abazima nabo barahari kandi nicyo nshimira Imana yego
wakora iki rero ngo ubake urugo ruzima buryo urugo ruzima rutangira ukiri muto yego ukiyubakamo imico y'umugabo uzubaka urugo umukobwa akiyubakamo imico y'umugore uzubaka urugo kinyo nshimira imana kuko mfite imyaka 25 narakijijwe noneho narimereye imana nabi nititirije nshaka umugore rwose kandi nkayishyiraho amakondisiyo ku mugore wanjye azagomba kuba meze agomba kuza ari mwiza ku mubiri namubona rwose nkabona ari mwiza agomba kuza afite ingeso nziza atagira amahane adasinda adasambana noneho ubikiye imana nambwira ngo ariko ubundi wowe kumbwira ibyo umugore agomba kuba yujuje urishowa yuko wujuje ibyo nshaka none ntangira kubitekereza n'ose wa mugani ni iki imana ishaka ku mugabo ntangira gukora ubushakashatsi ku mugabo according to God umugabo mu mugambi w'imana nananditsemo n'igitabo umugabo mu mugambi w'imana umugabo mu mugambi w'imana asati umugabo imana ishima yishimira asati yego ndabitondeka ntangira kubyimenyereza imana nayo ngomba kuba yarabirebye kabwo toke noneho navivuye umugore wawe nguyu kandi yujuje bya bindi wansabye kandi niko byagenze rero hari ibintu ugomba kuzuza uri umusore niyo mpamvu natangire kuri ibyo by'ubusambanyi uzaba uri umusambanyi uri umusore nanjye ndi imana njye mbibwira abasore niba uri umusambanyi umugisha mugira nuko ntari imana nagenda nkagushakira umukobwa w'umusambanyi wa wundi wabigize umwuga akaba ariyo nkuwo akakubera umugore nkaba ukosoye iki nkaba nkukosoye abasambanyi babiri hari abahungu bajya baza kamwe ngo pasta ngo uzanshakire ngo umukobwa mwiza ngo utiyandarika kamurese wowe urashaka umukobwa utiyandarika wowe ntabwo wiyandarika ngo uhe ngo ariko ngo urumva ngo ntacyo numva niba wiyandarika imana izagufasha ushake wiyandarika kuko muri mu ishuri rimwe muri mu muryango umwe ngira ngo wamuho witonda akamufasha kugira ngo ajye kumwica umutima akamufasha gukosoka akamwerera imbuto ese mwa ko duhora tubabwiriza ubutumwa mwazeze mutarajya gushaka wabanje wowe irene ukicara ukavuga ngo ke icya mbere ngiye kuba umusore udashurashura ni ijambo ry'ikirundi ngiye kuba umusore udashurashura mise kigoroye utiruka mu bakobwa utagira gute ntibivuga ko nabahunga yewe maze gukizwa rwose iby'Imana imaze kubinyigisha ahubwo nibwo nagize relation nziza n'abakobwa kuko najyagayo nta yindi migambi ifite yego tukicara tukiganirira nkumva ubukire bw'umutima we nkumva ubukire bw'ibitekerezo bye ubundi nkumva n'ubukene bwabyo kuko nabyo bibaho nkakunda abantu ntabakunda nkuko dukunda ifi yego bya ntabwo dukunda ifi turikunda muri yo tugushaka kuyirya kubera ngo ndagukunda ariko uze nkurye yego so icyo si kimwe utangira uri mutoya wimenyereze kubinyangamugayo utangira uri mutoya umenye ko n'ubu umugabo ugomba kuzatunga urugo rwawe ubu umuntu koko ushobora kubara imibare yawe igahura ugatunga urugo utangire wimenyereze yuko nushaka umugore uzaba umurengezi w'umugore wawe yego ntumutererane ntugire gute utangire wimenyereze umenye ko uzaba umubyeyi w'abana bawe ukabarera ugira indangagaciro z'umuryango wawe muzagenderaho utangire mbese sinarondora byose utangire witegure nk'umuntu witegura kuzaba umugabo n'umukobwa nawe ku ruhande rwe amenye niyo mpamvu nakubwiraga kuganira n'abakobwa buriya kwicara ukamenya uko abakobwa batekereza rimwe na rimwe urubyiruko nibyo bibaca intege ngo abakobwa bakunda ibintu ngo ni babi cyane ntabwo abakobwa bakunda ibintu mu bushakashatsi bwakozwe abagore bakunda icyo bita financial security umutekano w'imibereho yego bivuga ngo niba turi mu rugo Irene akaba ari umugabo agomba tugomba kwiyasura yuko batazatwirukana mu nzu abana bacu batazabura minerivari tutazabura amafaranga yo guhahira abana tutazabura yo gutwerera abandi mbese ugasanga ufite financial security ibyo abagore barabikunda kandi ni ibintu iyo uri umugabo nyine ugomba guteganya ko ibyo bizaba gutyo rero bivuga iki ngo uno mukobwa niyitegure n'uno muhungu yitegure noneho iyo mugiye hamwe nibwo wiga gukominika n'abakobwa cyangwa n'abahungu ukamenya kwicarana n'umukobwa mukaganira rwose nta yindi migambi ufite
ukumva ibitekerezo bye akumva ibyawe mugasangira ibitekerezo burya biba bigutegurira kuzicarana n'umugore wawe ukagirana communication nziza itarimo ibintu by'uruvangavanye akaye tambigeze kurenda gwa invitation vuba nimba ari byo inahanga rero kiganire cy'umunsi tugisoreje nshimye umushumba Rutayisire Antoine wambaje kwita docteur nanye nako nabikora ni rwose umushumba Rutayisire Antoine ni byiza ndagushimiye nizere ko ningira amahirwe nzongera tugahura mfite ingingo buranda zisigaje nyinshi nakubwiye uko bambona humura nuca muri iyo nzira rwose humura rwose ubundi muntu bazabutse buri hari abantu bafatishije kubera ko banze ko nanjye ngiye kukumenya ikindi ariko buri hariho nabandi njya nsezerera tangiye kuzana ibintu by'ubujarwa n'ubujagari oya ho murasindinjajwa nyine nibyo nkubwira wose ntabwo ubona oya ho iyo uri hamwe n'umuntu uri serious nkanje sana ikiganiro kiri serious weza ni umura rwose wigereranya ibintu bidahura nanjye kuvuga nti amata n'amaganga nuko amata n'amaganga nyine wakoze kuza sawa namwe mwakoze kubyizira